Во Христу Ванди мне, Кристу я закускай. Uyu munsi tugiye kuganira ku kamaro ko kwifata no kwigomwa, yaba mu byo kurya ndetse no mibonano mpuzabitsina. Bavandimwe, inyigisho mugiye kugezwaho na Padiri Peter Rukundo François Xavier, umusaseridoti wa diyosezi ya Kabgayi, ukora ubutumwa muri paruwase ya Kabacuzi. Kwifata mu byo kurya no kwifata imibonano mpuzabitsina, burya uko bifitiye akamaro gakomeye roho n'imibiri yacu. Bitanga urumuri rwa roho, imbaraga zo gushaka kw'Imana kuri twe. Bitwongera kandi imigenzo mbonezamana myinshi, ubuzima buzira umuze, kubabarirwa ibyaha, kwakirwa kw'amasengesho yacu, ndetse tubironkeramo ingabire zidasanzwe, twabyitwaramo neza, tukazabona ibihembo by'ijuru. Umuhamagaro ukomeye twese duharanira no kuzajya mu ijuru, nk'uko dukunze kuririmba muri ya ndirimbo igira iti twaremewe kuzajya mu ijuru. Ijuru ni cyo cyiza kiruta ibindi umuntu ashobora kuronka. Paul Mutagatifu niwe ugira ati, icyo ijisho ritabonye, icyo ugutwi kutumvise, icyo Imana yateguriye abayikunda. Bavandimwe, gusiba kurya biduha ingabire nyinshi. Dufashe urugero rw'umuhanuzi Daniyeli mu ngoro ya Nebukadinesari, umwami w'i Babiloni. Daniyeli we yiraga imboga rwatsi n'amazi, nyamara rwagasumbya ubuhanga abandi bagaragu b'umwami n'abajyanama bose b'umwami, nk'uko tubisanga mu gitabo cya Daniyeli umutwe wa mbere kuva ku murongo wa 12 kugeza ku murongo wa 17. Abahanga ba Kiliziya bose babayeho mu buzima bugoye bwo kwigomwa, gusiba ibyo kurya bitwongerera gukurikiza ugushaka kw'Imana. Ugusiba byirukana muri twe ibitekerezo bibi bidukururira mu irari ry'umubiri, maze bigacubya muri twe ibishuko by'umwanzi Sekibi, nk'uko tubisanga kandi mu ibaruwa ya mbere Pawulo umwanditsi w'Abanyakorinti, umutwe wa 19 ku murongo wa 27. Umubyeyi Bikira Mariya we ikiho yaragize ati, mu gihe mugiye gusenga ntimugashimishe umubiri iyo ugenjereje uko ushaka urakunaniza. Bavandimwe, burya amapfa atuma turushaho gukomera no kwifata bikarinda umubiri mbere y'ibyo ugushaka kwacu n'ibitekerezo byacu byerekezaho. Uwo ni Mutagatifu Albert Mukuru wabivuze. Kwifata bituma imitekerereze n'ugushaka bibona urugero ntarengwa bigomba kugeraho. Kwifata mu binyobwa n'ibiribwa bihagarika irari, nk'uko utwara ifarashi ayoboresha umugozi wabugenewe akayerekeza
abashaka. Ibyavuze byavuzwe no bita Rodriguez. Sekibi ifata umubiri inshuti yakadasohoka, kuko izi neza ko kudushuka ihereye imbere umubiri biyorohera kurusha uko yaduteza abadushuka baturutse hanze y'umubiri wacyo. Umwanzi mubi burya ngo nuri imbere mu nzu iwawe kurusha wo gutera aturutse hanze. Ibyo tubibwirwa na Mutagatifu Bernard. Iyo tubashije kwifata mu byashimisha umubiri wacu, tuba twashoboye umubiri kugira ngo udashobora kudushuka utwerekeza aho abanzi bacu bo hanze y'umubiri biteguye kutugira nabi. Ibyo nabyo byavuzwe n'umugabo bita Rodriguez. Umubyeyi nyina wa Jambo Ikibeho we adutoza kwibabaza, kwifata, gukomera kugira ngo umubiri utadushuka. Uyu mubyeyi nyina wa Jambo Igiharaye Kibeho yatozaga Natalia kwibabaza kugira ngo abashe gusenga, cyane cyane akamutoza kwifata no mu byo kurya. Bivuga ko hari igihe yamaze atarya atanywa atunzwe n'ukaristiya gusa. Nyamara muri iyo minsi yahakuye imbaraga zidasanzwe. Muri icyo gihe umubyeyi Bikira Mariya yamushyiraga muri icyo kigeragezo. Iyo twifata mu byashimisha umubiri, tuba twawambuye imbaraga z'imburamumaro zakagombye kuba impamvu n'intwaro yo kutugusha mu cyaha. Tuba twahagaritse imyambi umwanzi yakwifashisha akaturasaho. Inama nayo tugirwa na Mutagatifu Augustine. Burya ngo akanyoni gato niko kabasha gucika byoroshye icyanira gishaka kugafata. Aho kanyoni kaba koroshye kakaguruka kakagera kure, naho ikinyoni kinini iyo gishatse kuguruka ubwacyo ntibigikundira. Urugero twafata ni ikinyoni kinini cyo mu butayu bita Autriche. Iyo nyoni iyo bayirukankanye yirukanka izi ko yahunze, yabona bagiye kuyifata ikegera umugunguzi ikubika umutwe w'amaguru yibwira ko yahunze umwanzi bakayasanga bakahicira. Umuntu rero nawe wifitemo imbaraga nke zo gusiba umwanzi amufata ku buryo bworoshye. Akanyoni gato koroherwa gukwepa icyanira kurusha inyoni iremereye irya ibiryo byinshi ikagira n'ibiro byinshi. Iyo nama nayo tuyigirwa na Mutagatifu Bonaventure. Abasiganwa n'amaguru iyo bitegura gusiganwa bigomwa ibyo kurya kugira ngo bibohere kwiruka ibirometero byinshi batananiwe. Nanone Paul Ntumwa mu ibaruwa ya mbere yandikiye Abanyakorinto 9:9 abitugiramo inama, usiba kurya azatsinda ibishuko byinshi
anakire muri we anakire muri we imigenzo myiza kandi myinshi uko agenda bikora kenshi mu buzima bwe. Ugusiba gutuma dusenga nta burangare nta n'uburyarya buryo. Gusiba bituma tugira umutima utuje, bituma twihangana, bituma tubasha kwakira impano ikomeye mu buzima, ariyo mpano y'ubumanzi. Abatazi gusiba mugenzi w'ubumanzi urabagora. Burya ngo iyo mu nda hahaze no munsi yaho harakenera. Ntawakira ingabire ikomeye atazi kwifata ngo bimuhire. Kwifata bituma umuntu amera nk'umumarayika imbere y'Imana. Abamarayika bakora amanywa nijoro ariko ntibananirwa, ntibarya, ntibanywa, ntibarongora, ntibasonza. Iyo nama nayo tugirwa na Mutagatifu Sipiriyani ndetse na Mutagatifu Atanazi, nawe agakomeza atugira inama zisa nk'izo. Umuntu usenga by'ukuri amenya ko umuntu nyawe atandukanye n'inyamaswa. Nk'uko umunzani wongera ibiro uzamura uruhande ruremereye, ukamanura uruhande rutaremereye, uzamura uruhande rutaremereye, umanura uruhande ruremereye. Kwifata rero bicubya irari ry'umubiri rukazamura muri twe imigenzo nyobokamana ituma roho itumbagira igana Imana bitayigoye. Iyo kimwe kizamutse ikindi kiramanuka, nk'uko nyine bigenda ku munzani w'amasahani abiri ariho ibintu bitanganya uburemere. Gusiba ifitiye umubiri akamaro, ifitiye ubuzima bwacu akamaro. Gusiba bikozwe neza byongerera ubuzima iminsi yo kubaho. Biruhura igifu, bigaha ubwonko umwanya wo gutekereza neza. Bifata kandi byongerera umubiri ubudahangarwa. Ibyangiza umubiri burya nibiwuryohera kurusha ibindi. Isukari nyinshi yagutera diyabete. Uriye ubuki bwinshi nabwo burya ntabwo bwakugwa neza. Amavuta menshi yagutera hypertension. Inyama nyinshi zagutera gute ndetse na cholesterol. Mutagatifu Yeronimo adutoza kwifata mu biryohera umubiri. Burya imibonano mpuzabitsina ni yarakundwa kandi ikaryohera abayibamo, ariko uyimenyereje ntatinda kuyikuramo uburwayi bwamugeza no ku rupfu cyangwa se izindi ngaruka zimutera kwiheba no kubura amahoro muri we. Ariko ingaruka ya mbere imuza amahoro ni icyaha, kuko kidatuma roho ye imererwa neza. Inzoga irakundwa ariko ibaye nyinshi mubiri iwutera isusumira, ukarwara urushwima, ikakwangiza impyiko n'umwijima ndetse utabasha kuyikurira gukurura urupfu.
hari benshi baguye mu mikokwe bazira ubusinzi. Bibiliya itubwira ko bagenzi ba Daniyeli baryaga ku biryo by'umwami biryoshye, batigeze bamurusha imbaraga cyangwa ngo bamurushe umubiri umeze neza nk'uko tubona mu gitabo cya mbere cya Daniyeli. Nyuma y'iminsi 10 abandi bagaragu b'umwami ntacyo bari bungutse, nyuma Daniyeli na bagenzi be bifataga mu byo kurya byo kunywa, ntibari ku ifunguro ry'umwami ryagaragaraga nk'iryoshye cyane, bari bameze neza kurusha abandi bagaragu. Urugero rundi twagarukaho, n'abihaye Imana batangije ubuzima bwo kwibera ahitaruye, abiberaga mu butabiriza nka mutagatifu Antoni, mutagatifu Pawulo, abamonaki ba mbere biberaga mu buzima bwo kwitarura isi n'ibyayo. Bivugwa ko bagezaga ku kigero cy'imyaka 100 ndetse bakaba banayirenza. Mutagatifu Alphonse wabayeho mu 1787, bivugwa ko yatungwaga n'ahagati n'amazi, yajyaga buri wa gatandatu w'icyumweru gusa, abigiriye nabwo kubaha umubyeyi Bikira Mariya. Uyu mutagatifu Alphonse yapfuye ageze ku kigero cy'imyaka 90 yose. Uwitwa Hippocrate ivuga ko ari we watangije ubuvuzi, avuga ko yarinze apfa ageze ku kigero cy'imyaka 100 atararwara n'indwara n'imwe mu buzima bwe. Abamubajije impamvu ageze mu kigero cyose atararwara, akaramba bene ako kageni yabashubije ko mu buzima bwe atigeze abya ngo ahage, yajyaga duke ko gutuma abaho. Abaganga bagira inama abarwayi yo kurya amafunguro make aringaniye kugira ngo bashobore gukira vuba bitabagoye, cyane cyane iyo bavuye ku iseta bamaze kubagwa. Umubiri kimwe n'umwambaro umara igihe iyo uburinze icyawanduza. Umwambaro bahoza mu mazi buryo ucika vuba, umwambaro utameswa usanga unuka ndetse ibyuya bikawuca, ariko n'umwambaro wambarwa ndetse utajyayuka no kumeswa. Umwambaro wambarwa rimwe na rimwe nko ku minsi mikuru ukameswa neza ugatezwa ipasi, ushobora kumara imyaka myinshi. Umwambaro ukeye witabwaho ukambara igihe cya ngombwa, ukabikwa heza, niwuramba ukamara igihe kimwe n'inkweto nazo zifashwe kuri ubwo buryo. Kumenya kwifata, abahanga bemeza ko bituma umubiri uramba kandi ukabaho nta burwayi bugarije. Mu gitabo cy'ubuhanga umutwe wa 31:24 nk'abadutoza umugenzo mwiza wo kwifata.
kwifata bituma ubwonko buruhuka neza iyo dusinziriye, maze umubiri ukagumana itoto ryawo. Igitabo nanone cy'ubuhanga, umutwe wa 37, umurongo wa 24, naho udutoza umugenzo mwiza wo kumenya kwifata. Gusiba kurya bituma tubabarirwa ibyaha byacu. Abanyaninivi bamaze kwigishwa n'umuhanuzi Yonasi ngo bambaye ibigunira batangaza igisibo, maze bidatinze koko Imana yabara ibyaha byabo. Tubisanga mu gitabo cy'Yonasi umutwe wa 3. Iyo turebye hano mu gitabo cy'intangiriro, tubona yuko Eva yaguye mu gishuko cya Shitani kubera kwarikira kurya urubuto Imana yari yamubujije kuryaho. Yamara kururyaho agaha n'umugabo we, bikaviramo kwirukanwa muri Edeni kandi bibereyeho neza. Yohani Batista batubwira ko nawe yaje asiba kurya, ndetse yabaza ngo yari atunzwe n'ubuki bw'ubuhura, akiyambarira ndetse uruhu rw'intama. Na Yezu mbere yo gutangira ubutumwa bwo kuducungura byimazeyo, yamaze iminsi 40 n'amajoro 40 atarya atanywa. Gusiba kurya bitugabanyiriza rero ibihano byo muri purigatori. Nanone nyamara Nyagasani Imana yumva bwangu burya isengesho ry'abasibye ibyo kurya n'ibyo kunywa, basenga bigomwa kandi bakibuka n'abatabashe kubona iryo funguro. Mu gihe Holoferne yateraga umujyi wa Betuli, abaturage bawo bakoze igisibo maze batakambira Uhoraho Imana, maze kubitangaza batari biteze, Imana iramubakiza yifashishije ikiganza cy'umugore witwaga Yudita, nk'uko tubisanga mu gitabo cya Yudita umutwe wa 4. Gusiba kurya no gutanga ituro bivuye ku mutima n'amababiri isengesho ryifashisha riguruka rigera ku Mana bwangu. Iyo nama tugirwa na Mutagatifu Augustin. Mutagatifu Vincent waragira ati, umutima w'imbabare iyo uzamuye isengesho Imana iryumva bwangu, nk'uko inyoni zimuka zihiga ikizitunga ari nyinshi mu itsinda zihuta cyane, nako roho y'imbabare yihutisha isengesho. Inyoni ishonje iroroha ikihuta bidasanzwe mu kirere. Gusiba bituma Imana iduha ingabire idasanzwe. Musa amaze gusiba nibwo Uhoraho yamutumije ngo baganire wenyine ku musozi wa Sinayi. Umuhanuzi Eliya amaze gusiba nibwo Uhoraho yamuganirizaga ibonekerwa ku musozi wa Horebu. Tubisanga igitabo cya 3 cy'Abami umutwe wa 19. Shadrach, Meshach na Abednego, abasore 3, umwami Nebukadinezari yataye mu itanura, ntacyo babaye, batabawe n'umumarayika kubera gusiba kwabo no kumvira Imana. Gusiba rero biduha ingabire zidasanzwe. Gusiba kandi
itwongerera ubuzima bwa roho ikatagatifuza maze akore mpamvu imana itwumva mvuba iyo dusenga ikadusubiza yihuse tukagirana ikiganiro ibyo byavuzwe kandi nanone n'umugabo bita Rodriguez gusiba biduha ibihembo by'ijuru Musanaeria bakunda gusiba abo rero nibo bagaragaye ku musazi wa Toboro babonekera Yesu bavuye mu ijuru Musanaeria nibo bazwiho kuba baramaze iminsi 40 n'amajoro 40 mu gisibo kimwe na Yesu inama nk'iyo mu gusiba tuyigirwa n'amategatifu Vincent gusiba no kwifata bigira akamaro roho yacu igihe cyose muri uwo gusiba kwacu twabashije gutsinda umushukanyi tukinda icyaha nka Yesu nibwo tumererwa neza gusiba ntivuga buri gihe kutarangwaho icyaha ahubwo n'uburyo bwo kwisukura dukumira iry'umubiri ngo tubashe gukora igikwiye Imana ishima cyane kwanga icyaha kurusha kwigomwa amafunguro n'ibinyobwa uwo ni mutagatifu Antonin ubitugiramo inama usiba bimaze iki niba utaramana na mugenzi wawe umuvuga mabi gusiba byamara iki niba utagabanya ingeso mbi wiberamo ibyo ntaho byaba bitaniye niyamva irabyingwa inyuma imbere yari umunuko nkuko Matayo umutwe 23 umurongo 27 ivanjiriye abitubwira burya rero tujye twibuka ko na Sekibi itarya ntinywe ariko ntigihwema kugira nabi ni umugizi wa nabi ni umwicanyi kuva mu ntangiriro kugeza n'ubu irakomeje ntigihinduka gusiba udasenga bingana n'itara ririmo peteroli kuko igisibo kibereho kubona umwanya n'igihe gikwiye cyo gusenga wigomwa igisibo kitagira ituro ibikorwa by'umwihariko by'urukundo ni nk'umurima udatema imbuto ibyo byavuzwe na mutagatifu Pierre Chrysologue Petro Chrysologue ndetse na mutagatifu Honorat igisibo ntigikorwa kugira ngo tunezeze Imana gusa ahubwo tugikora tugamije gukiza roho zacu tuzigama ibyo tuzafashisha abakene kugira ngo baticwa n'inzara nitwikungahaza tubika ibyo tuzarya ikindi gihe icyo ntabwo cyari igisibo gishimisha Imana nk'uko mutagatifu Gregory abitugiramo inama kwishimisha mu gihe cy'igisibo na diventi ntibikwiye ndetse nta birori cyangwa ubukwe byemewe ku mukristo mwiza adventi ni igihe cyo kuzirikana ku iyobera ryo kwigira umuntu kwa jambo naho igisibo ni igihe gikwiye cyo kuzirikana ku iyobera ry'icungurwa rya muntu tuzirikana kubare
umwami wacu Yesu Kristo bwadukije icyaha n'urupfu. Mu bubabare bwa Nyagasani niho twakiriye imbabazi, tubigira tubabarira, turonka umurage, dukesha imbabazi zihoraho za Nyagasani Imana yacu. Tegera Yezu, ntabwo bituma twakira ingabire muri twe. Ntabwo twamwegera rero ngo tumare inyota nyayo tutabanje kwishakamo iyo nyota y'Imana muri twe. Gusiba no kwifata nibyo biduha ingabire yo kubaho nka Yezu ndetse n'abamarayika bo mu ijuru. Mu ijuru nk'uko Yezu yabivuze, ntabwo tuzakenera abagore cyangwa abagabo, kandi Marayika Rafayeli yahishuriye Tobi yuko abo mu ijuru badakenera kurya cyangwa kunywa. Tumaze kuzirikana ku kamaro ko kwifata no gusiba, dusaba Nyagasani Yesu nyir'impuhwe aduhe ingabire yo kumva neza icyo Imana dushakaho, aduhe ingabire yo kumenya gutegeka umubiri aho kugira ngo dutegekwe n'umubiri. Nyagasani Yesu, none namwe ushobora byose aba umugisha ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu.